Haleluya, haleluya. Yesu ashimwe bene data, nizere ko muri amahoro. Imana y'amahoro ikomeza kutugirira neza uko bwije n'uko bukeye, nizere ko yabanye namwe. Izina ryayo nirihabwe icyubahiro. Tugarutse rero hano ni kuri Maranatha, tugarutse n'ubundi mu ijambo ry'Imana. Uyu munsi turi ku wa 21 w'igisibo. Ese uyu munsi uduhishiye iki? Imana irashaka kutwigisha iki? Ni karibu muze dufatanye umurimo w'Imana. Ijambo ry'umunsi riravuga ngo Yesu arabagirana ku musozi wa Elayono. Hari ijoro rimwe Yesu yarayatekereza kandi ashaka kwereka bamwe mu bigishwa be ubwiza bwe no kurabagirana kuba mu ijuru, ndetse ashaka ko akubereka bakiri mu isi, kuko yari yaravuze ngo bamwe muri mwe ntabwo bazava mu isi batabonye ubwiza bw'Imana. Iryo joro yaritekerejeho, nuko bukeye ahitamo gufata Petero, Yakobo na Yohani, arangije arababwira ati nimuze tujyane. Ariko yabanje kubwira Yakobo na Petero, Yohani abonye bagiye arabakurikira. Ndibuka ko Petero yavuze ngo ese uyu we kandi arajya he? Ariko Yesu aramubwira ngo mbese niba ashaka kudapfa uramushakaho iki? Nuko Yohani wakundwaga na Yesu, wabaga mu gituza cya Yesu kenshi, arabakurikira, baragenda baterera umusozi wa Elayono, umusozi basengeragaho, umusozi w'ibyiza by'Imana yashakaga kwereka abana bayo. Reka twibukiranye, ese Petero yari muntu ki? Petero yatoranijwe na Yesu ari umurobyi. Yohani na Yakobo ni bavandimwe babiri, mama wabo yaje gusabira Yesu akamubwira ngo ndashaka ko abana banjye umwe azicara iburyo bwawe undi akicara ibumoso bwawe. Uko yabasabiye rero, Yesu asa naho yabimuhakaniye mu magambo, ariko abishyira mu bikorwa, kuko abangaba bagiye babona ubwiza bw'Imana muri byinshi. Mwibuke uyu Yohani ni wa wundi wanditse ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohani, niwe wanditse inzandiko, urwandiko rwa mbere, urwa kabiri rwa Yohani, ndetse yandika ibyahishuwe. Yohani yakoze ibintu byinshi. Aba rero nibo yajyanye, abajyana ku musozi kugira ngo abereke ubwiza bwe, abereke ibyo batari bazi, bamenye ubwiza bwe, ndetse babone n'ubutumwa bwihariye butabonywe n'abandi. Aha niho ibitangaza bye n'icyubahiro cye cyagaragaye ku buryo budasanzwe. Kandi babona abantu batari barigeze babona, babumvaga babavuga, ari bo Mose na Eliya. Mose ahagarariye amategeko, naho Eliya ahagarariye abahanuzi. Byari bishatse kuvuga iki se? Byari bishatse kuvuga ko Yesu ataje gukuraho amategeko, kandi ntiyaje gukuraho ibyahanuwe, ahubwo yaje kugira ngo abisohoze, bisohore mu maso y'abantu, kuko ari umwami. Imana yacu ishimwe. Mu mategeko niwe wayashyizeho kandi yaganishaga ku gucungurwa. Hanyuma mu buhanuzi bwahanuraga ko azaza gukura abe ku ngoyi y'igitugu cya Satani. Niyo mpamvu
yagaragaye ari kumwe n'aba bagabo babiri kandi yuzuye kurabagirana, kandi aba bari bahari bakumva ijwi ry'Imana. Yego, bikabatera guca bugufi, buriya kwari kubakumbuza ijuru. Yesu ababwira ati uko biri kose nimubona ibyiza muri bubonere kuri uyu musozi, murahita mukumbura ijuru ku buryo mutazigera na rimwe musubira inyuma ngo muve mu byizerwa burundu. Naho mwacika intege, ariko iki cyo kirabubaka mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri. Ku musozi rero Yesu yuzuye kurabagirana nk'izuba, imyenda ye irera cyane, ijwi ry'Imana riva mu ijuru riti uyu ni umwana wanjye nkunda, mumwizere kandi mumwumvire. Reka dusome ijambo ry'Imana tubona mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko, ni ibice 9, duhere ku murongo wa mbere twumve uko hatubwira. Haranditse ngo arababwira ati ndababwira ukuri yuko aba ngaba bahagaze hano harimo bamwe bazabona ubwiza bw'Imana buzanye ububasha batarapfa. Nuko iminsi 6 ishize, Yesu ajyana Petero na Yakobo na Yohani bonyine abageza mu mpinga y'umusozi muremure. Umubiri we uhindukira imbere yabo, imyenda ye irarabagirana yera dede, kandi nta mumeshi wo mu isi wese wabasha kuyeza atyo. Maze Eliya na Mose barababonekera bavugana na Yesu. Petero abwira Yesu ati mwigisha, ni byiza ubwo turi hano, reka duce ingando 3, imwe ibe iyawe, indi ya Mose n'indi ya Eliya. Ntiyari azi icyo akwiriye kuvuga kuko bari batinye rwose. Ubwiza burabagirana nk'izuba. Imana ni nziza. Ibi biradukumbuza ijuru. Nawe ubwawe iyo uba Petero cyangwa Yohani cyangwa Yakobo, nawe wari kumva ugeze ahandi hantu. Biradukumbuza ijuru uyu munsi kugira ngo tuzarebe ubwiza bw'Imana, kugira ngo iherezo ryacu rizabe ryiza, bizatume tubana n'Imana mu gihugu cyo mu ijuru. Nicyo cyifuzo cyacu kandi nicyo cyifuzo cy'Imana, kuko ishaka kuzabana natwe iteka. Petero rero nubwo yari afite ubwoba ariko buvanze n'ibyishimo n'ibinezaneza, yumvise bitarangira ibyo abonye, yumvise bakwiturira aho ngaho akaba ariho baguma, yumvise mbese hari ikintu kidasanzwe kibaye. Aravuga ati umva Yesu, ni byiza ubwo turi hano, reka duce ingando 3, imwe ibe iyawe, indi ibe iya Mose, indi ibe iya Eliya, maze twigumanire hano. Bo nta nubwo bari bakeneye ingando, ahubwo bumvaga zaba iz'abakuru, hanyuma bo bakajya bugama munsi y'igicucu cyabo. Nanjye njya nifuza kuba munsi y'amababa y'Imana, munsi y'igicucu cy'Imana, munsi y'ubuntu bw'Imana, munsi yo kurabagirana kw'Imana. Kandi nawe nzi neza yuko ubyifuza. Ariko uyu munsi wongeye kudukumbuza gukumbura Yesu no gukumbura ijuru. Haleluya! Imana yacu ishimwe. Iki gisibo ni ukuri, wongera utekereze uvuge ngo mbese uyu munsi Yesu amanutse kugira ngo yerekane ubwiza bwe agatungura abantu, njyewe namubona. Mu bantu babona Yesu nk'uko yatunguye Petero na Yakobo na Yohani, nawe wamubona mu batungurwa? Cyangwa wakumva amateka bavuga ngo Yesu ngo turamubonye? Ego, cyakoze azagaruka ahagarare ku bicu igihe azabaje gutwara abamwizeye bakemera izina rye. Niyo mpamvu tuvuga ubutumwa
kugira ngo nawe wizere uve mu rungabangabo. Erega birashoboka ko yashakaga kwigisha aba ngaba ati nimuve mu rungabangabo, ibyo mbabwira ni ukuri, nimurebe intangiriro, ibi mubonye ni bitoya ku bihari muzabona. Imana yacu ishimwe. Iyo tubonye ibyiza biba mu isi, mujye mumenya yuko ari ishusho y'ibiri mu ijuru, kuko mu ijuru noneho birenze ibyo tubona mu isi. Ntabwo Imana yashyira ibintu mu isi byiza ngo hanyuma mu ijuru yisondeke, ntabwo bishoboka. Hari igihe Imana iduha ibintu byihariye byo kutwereka ubwiza bwayo. Tugomba kumva no gukurikiza umwana w'Imana nubwo hari ibyo tutumva. Kwizera no kumvira Imana bituma tubona ukuri kw'icyubahiro cy'Imana. Reka twumve ku murongo wa 7 uko hatubwira. Haravuga ngo maze igicu kiraza kirabakingiriza, ijwi rikivugiramo riti nguyu umwana wanjye nkunda, mumwumvire. Bakebaguza vuba, ariko ntibagira undi babona keretse Yesu gusa uri kumwe nabo. Bakimanuka umusozi arabihanangiriza ngo batagira uwo babwira ibyo babonye keretse umwana w'umuntu amaze kuzuka. Yesu abasaba ko ibyo babonye babigira ibanga, hanyuma bakazabivuga igihe azaba amaze kuzuka. Nuko nabo baramwumvira, bakora ibyo yabategetse. Hari igihe Imana itubwira ibanga, ikaduha amasezerano. Amasezerano y'Imana rimwe na rimwe twumva tugize ishyushyu, tukumva tugize ubwuzu bwinshi, tugatangira kuyavuga. Yewe nagira ngo nkubwire ngo Uwiteka Imana nakubwira ibanga, nakubwira isezerano, isezerano gira ubibika mu mutima wawe, ubundi uryumeho, kuko birashoboka ko ushobora guhura n'ibyica amasezerano, nuko amasezerano yawe akangirika. Niyo mpamvu yababujije kugira uwo babibwira. Yari abizi neza iby'Abayuda babamo, yari abizi neza iby'Abafarisayo babamo, ariko n'ibanga rihisha izindi ntumwa zindi 9 harimo na Yuda. Birashoboka ko iyo Yuda abimenya ko Yesu yarabagiranye, hari ibindi yari gukora birenze ibyo yakoze mbere y'uko igihe kigera, bigatuma umugambi wo kuducungura utuzura, kuko byabaga biciye isezerano mo kabiri. Imana yacu rero itwigishe kuzigama ibanga. Yewe wizera, ndakubwiye ngo nugira isezerano ry'Imana wakira, jya urizigama uribike mu mutima, ntukaryasase, kuko abo uribwira ntubazi. Ntabo mujya mubona bajya ku musozi bakajya guhirika amasezerano y'abandi, bagahirika iby'abandi bagezeho? Ibyo rero bitwigisha yuko dukwiriye kuzigama icyo Imana ikubwiye, ukagisengera, ukagitegereza wihanganye kandi ufite kwizera. Twagiye tubona ingero z'ibintu byinshi Imana yagiye isezeranya abantu, ariko ikintu cyo kubivuga wajya kubona ukabona amasezerano bayaciyemo bakayamira. Imana idufashe kandi iturwanirire intambara yo kunesha. Nagira ngo nkubwire rero ko Imana yiyerekana mu buryo bwinshi. Uko yiyeretse bariya batatu, ni nako n'uyu munsi natwe itwiyereka. Hari uburyo Imana ikwiyereka, ikakwiyereka mu bitangaza, ikakwiyereka mu buntu bwayo n'imbabazi, ikakwiyereka mu rukundo rwayo. Mbese abantu bagenda babona Imana mu buryo butandukanye uko yo ubwayo ibishatse. Niba ushidikanya ko waba warayibonye,
ubanze urebe uko uhagaze, urebe ibyo Imana yagiye ikurwaniriramo, urebe uburyo Imana yagiye ikurinda. Ni byinshi itwiyerekamo nubwo tutamenya ko ariyo ibikoze, tugasa naho tuvuze ko ari amaboko yacu cyangwa se imbaraga zacu cyangwa bene wacu, cyangwa n'ubundi buryo, aho kugira ngo tubyitirire Imana. Ariko burya niyo iba ibikoze, ni uko itaza kwivuga ibigwi imbere yawe ngo dore ngo ndabikoze, ukabona bikoretse, ariko ibihari kandi ibitumbiriye gusaba kwawe kugira ngo ihaze ibyiza umutima wawe. Izere Imana kandi uyumvire, kandi uyikorere utaryarya, ukiranuke muri byose kandi were imbuto. Ubundi ibyiza biri imbere, uzabona kurabagirana kw'Imana, noneho mutagitandukana, uzabona ubwiza bw'Imana, noneho utakivuga ngo ndatashye, ngo ngiye gutaha mu rugo, ngiye kugira gute. Oya, icyo gihe tuzaba duturanye n'Imana Data, tuba mu rugo rwayo. Imana y'amahoro ibampere umugisha, gusa dukumbure ijuru, dukumbure ubwiza bw'Imana, dukumbure kuzabana nayo akaramata. Murakoze cyane.